rero kubaye kubahikaze mu kiganiro anti coronavirus campaign ni ikiganiro kigaruka kuri cyorezo cya covid 19 cyangwa se coronavirus aho turi buganire ku bintu bitandukanye bijyanye n'y'indwara aho turi burebere hamwe uko umuntu yayirinda ibimenyetso ndetse aho bihagaze kuri ubu mu rwanda haba mu rwanda haba muri Afrika ndetse no kwisi muri rusange iki ni icyorezo kigiye kumara igihe kingana na mezi atatu kwisi uko cyatangiye mu mpera z'wa ushize mu gihugu cy'ubushinwa aho benshi banduye iyi ndwara ariko yagiye ikwirakwira igera mu bice bitandukanye no muri afurika by'umiharirko no mu rwanda iyi ndwara ikaba yari yamaze kuhagera ubwo duheruka muri iki kiganiro ku munsi wejo abantu hano mu rwanda bari abantu mirongo ine n'umwe ku munsi wejo nimugoroba yongereyeho abandi bantu bagera ku icyenda bafite icyorezo cya covid c mu rwanda ariko abo bantu icyenda icyiza cy'ibi bintu niuko cyangwa se icyiza cy'aya makuru nubwo tuvuga ngo abantu babaye benshi nuko aba ari abantu bari bamaze igihe bari mu kato turaza kurebera hamwe rero aba bantu harimo abantu batanu bageze mu rwanda baje baturutse idubayi bahita bashyirwa mu kato ni ukuvuga ngo muri awoicyenda harimo abantu batanu bavuye idubayi bahita bashyirwa mu kato hakabamo umuntu umwe waje aturutse muri amerika wahise ashyirwa mu kato urumva ko ni abantu bari mu kato hakazi undi muntu umwe waje aturutse mu buhorandi watahuwe ko yahuye n'undi urwaye korona vayirasi mu rwanda ahita ashyirwa mu kato ni ukuvuga ngo nawe yahise ashyirwa mu kato ba bantu bose bakomeje kuba abantu bari mu kato hakabamo abandi bantu babiri batahuye ko bahuye n'abandi barwaye korona vayirasi mu rwanda bahise bashyirwa mu kato ngo ministeri y'ubuzima mu rwanda herutse gutangaza ko abantu bahuye n'abantu banduye iki cyorezo basaga igihumbi nukuvuga ko abantu bahuye n'aba <coughs> na bantu bagenda bagaragaza cyangwa se bagenda bagaragara hari abantu basaga igihumbi kuri ubu ngubu bashyizwe mu kato i ukuvuga ko abagera kuri magana cyenda minisiteri y'ubuzimak ko, baikugendama ba ezandzznd baakurikiranwabai ba gukurikiranwa munsi kuundi maganacyenda aigukurikiranwa abamirongo itanu amaze kugaragarwaho iyi ndwara muri magana cyenda oh, ariko bagaragaza ko iyi ndwara bayifite magana cyenda barakurikiranwa munsi ku munsi kugira ngo babashe kumenya niba koko iyi covid nicenda baba bayifite ni mu gihe aba mirongo itanu bo byamaze gutangazwa ko bafite iyi kovide cumi n'icyenda cyangwa se koronavayirasi nk'uko iyi virusi cyangwa se iyi kovid cumi n'icyenda yaturutse kuri virusi yitwa korona nyine iterwa n'udukoko duto usanga tutagaragara iyi virusi rero mu rwanda hagiye hafatwa ingamba zitandukanye umunsi ku munsi ndetse n'izafashwe zigenda zongererwa imbaraga kugira ngo abanyarwanda cyangwa se abanyarwanda turusheho kwirinda kandi no mu gihe yaba igaragaye ntiba yabasha kuba yakugeraho akaba ariyo mpamvu hasabwa ibintu byinshi bitandukanye ibi byinshi byarahagaritswe akazi kahagaritswe n'ibindi bitandukanye bitandukanyeai harizimwe muri zikomeje nk'ubuvuzi ndetse n'abandi bantu bakora akazi serivisiikomee k'ubuvuzindese andibantubakoa akaziatagombaguhagarara rero nk'abanyarwanda dushyize hamwe izi ngamba batubwiye dufite uruhare runini kugira ngo iki cyorezo kibashe kuba cyagabanuka noneho minisiteri y'ubuzima kandi ntabwo tugomba kububwaho byacitse byayogereye abantu mirongo itanu ni benshi yego ariko abantu nk'uko nakomeje kwivuga ni abantu bamaze igihe kinini bari mu kato n'igihe urabizi ko mukato umuntu amaramo iminsi igera kuri cumi n'ine cyangwa se cumi n'itanu muri iyo minsi cumi n'ine cumi n'itanu hari abagenda bagaragaza ibimenyetso iyo ugaragaje ibimenyetso niko bagenda bagupima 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 noneho wagaragaza iyi ndwara akaba ariho bagutangaza ni ukuvuga ngo rero niburi kato uri ahantu ha wenyine ntago abantu bari mu kato bahura n'abandi bantu niyo mpamvu tutagomba kugira impungenge ko iyi ndwara iza kuza gukomeza kwiyongera kuko abari gukomeza kugaragara ni abantu bamaze igihe kinini bari mu kato kandi abantu baturutse hanze y'u rwanda mu minsi yashize benshi bagiye bashyirwa mu kato ni ukuvuga ngo abantu mudukurikiye ntimwumve ngo abantu mirongo itanu mwumve ko byacitse byayogereye no kandi Minisiteri y'ubuzima yateretse gutangaza ko umurwayi wa mbere murabibuka ko umurwayi wa mbere iyi ndwara yagaragayeho niba nibuka neza ni umurwayi w'umuhinde ni umuhinde uyu rero nawe umufasha we byaje gutangazwa ko nawe yamaze kwandura aba bombi ko ari babiri minisiteri y'ubuzima yateretse gutangaza ko bameze neza kandi ko mu mpera z'iki cyumweru bashobora no kuba bataha urumva ko inzego z'ubuzima ziri gukora akazi kose kugira ngo aba barwayi babashe kumera neza kandi no mu gihe bakize tuzabimenya tumenye ko batashye tumenye ndetse niba uko bagomba no kwitwara urumva ko niba bari bafite iyi virusi hari uburyo bagomba kwitwara no mu gihe baba bageze mu rugo ndetse bagakomeza bagakurikiranwa umunsi ku munsi ni ukuvuga rero ko abatubahiriza amabwiriza nabo muri ibi bihe bitandukanye muri iyi minsi hashyizwe amabwiriza bari guhabwa ibihano bikomeye hari abari gufungwa dore ko mu minsi yashize cyangwa se kuri uyu munsi washize mu karere ka gisagara abantu cumi n'icyenda bafunzwe wa muntu we niba harashyizweho amabwiriza yo kuguma mu rugo utangiye kugendagenda ugiye mu gasantere utangiye kwiterera ibiganiro ni ukuvuga ngo niba bavuze ngo wicuruza kuko ibicuruzwa byawe bitemewe muri iki gihe utangiye gucuruza icyo gihe bazagufata bazagufunga ni ukuvuga ngo kugira ngo umare iyi minsi mu munyururu wayimara umuryango wawe kandi uri kurinda umuryango wawe nibyo nababwiye wabwiye ubushize ngo kugira ngo wirinde virusi ugomba kwirinda ndetse ukarinda n'abawe ntabwo warinda abawe rero uri muri gereza niyo mpamvu dukwiye kubahiriza aya mabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe kugira ngo muri iki gihe turusheho kwitwara neza kandi bidufashe kurwanya iki cyorezo ndetse bifashe n'ubuzima bwacu bwa buri munsi si ibyo nawe rero bafungwa abandi mirongo itandatu baciwe amande ntabwo ari mu karere ka gisagara gusa nuko ariho biba benda habaye benshi bigatangazwa no hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu haba abantu bari gufatwa bari gucibwa amande nizera ko rero iyo baguciye amafaranga mirongo itanu muri ibi bihe kuyakorera ntabwo rwose ari ibintu byoroshye dore ko benshi akazi kabo kahagaze ntabwo uri kuyinjiza mu gihe bayaguciye rero urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane ni ngombwa ko abantu mudukurikiye mugomba kubahiriza amabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe iyi koronavayirasi rero turaza kurebera hamwe tugiye kurebera hamwe ko iyi virusi ni virusi ishobora kumara iminsi 14 n'ine mbere yuko uwayanduye agaragaza cyangwa se uwayanduye agaragaza ibimenyetso kugira ngo bibashe kumenyekana ni iminsi cumi n'ine ni ko muri iyo minsi cumi n'ine niba yarahuye nayo akayandura wowe ntabwo abizi ntabwo yamenye ko arwaye iyo virusi muri iyo minsi cumi n'ine nubwo ataragaragaza ibimenyetso aba ashobora kuba yakwanduza niba amuhuye ukamusuhuza ukamererereza ikiganza yakwanduza niba akoze ahantu nawe ukahakora ntukarabe yakwanduza niyo mpamvu dukwiye kwitwararika kuko muri ibi bihe turimo hari igihe ushobora kuba wahura niyo uyunguyu wayanduye cyangwa se wayandujwe n'undi muntu dore ko abayanduye ni ukuvuga ngo niba abahuye n'aba bantu bagera ku gihumbi aba bantu nabo hari abandi bahuye nabo ni ukuvuga ngo nishinde igenda ikurura nabi niyo mpamvu tugomba gukaraba intoki kenshi gashoboka ndetse tukirinda guhurira ahantu hari abantu benshi tukirinda ndetse no gusuhuzanya n'ibindi bitandukanye kugira ngo ihagarare bisaba imbaraga za buri wese kugira ngo iyi virusi ihagarare hakenewe imbaraga zanjye ngiye ririyane hakenewe n'imbaraga zawe wowe udukurikiye kugira ngo iyi virusi ihagararire n'impamvu niba hashyizweho amabwiriza tugomba kuyakurikiza niba bavuga ko umuntu agomba kugoma mu rugo guma mu rugo niba bavuze ko umuntu agomba guhana na mugenzi we intera ya metero imwe aho muri bikurikize uruhare n'urwanjye ndetse n'uruhare n'urwawe kugira ngo iyi virusi ibashe gucika ku isi muri rusange tuviye rero mu rwanda nk'uko mubibonye mu rwanda hagaragaye abarwayi mirongo itanu ku munsi wejo ariko nanone ngomeza mbisubiramo na abarwayi bamaze igihe bari mu kazi dukomeje no kumugabane wa afrika muri afrika y'epfo mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu batangaje ko abantu bwa mbere abantu babiri iyi virusi yamaze kubahitana muri afurika y'epfo abantu babiri muri iki gitondo iyi virusi ya covid 19 yamaze kubahitana uga ari ibintu byo gukerenza ko mu bindi bihugu bya Afrika abantu batangiye gupfa sibyo siyo muri Afrika yepfo hari abapfuye muri zimbabwe hari wapfuye muri Burkina faso niyo mpavu dukuye kubahiriza izingamba zigenda ifahe muri Afrika yepfo rero muri rusange amaze kwandura bagera mu gihumbi urumva ko nabantu benshi cyane duri batangiye no gupfa muri uganda mu gitondo nacyo cyo kuri uyu wa gatanu ministri w'ubuzima yatangaje ko muri iki gihugu cya uganda amaze kugaragara abandi bantu bane bafite ikicyorezo cya covid cumi n'icyenda bamaze kwandura muri iki gihugu hatangiye gufatwa naho ingamba zitandukanye harimo no guhagarika ibinyabiziga cyangwa se uburyo bwa transport nabwo bwahagaze mu gihugu cya uganda muri uganda byatinze kugaragara iyi virusi yatinze kugaragara ariko uko bafata ingamba nabo ndizera ko bizagabanukadorekori n'abaturanyi bacu hari n'abanyarwanda bari kuva mu gihugu cya uganda ejo bundi rwose musibejo bari kuza baciye ahan twavugango nipanya ugasanga bari kwinjira mu rwanda nta aribyo wosena bikiye mugm ahantu hamwe kandi niba muna, munaje hari ikigo cyashyizweho kiri kwakira bari kuva mu gihugu cya uganda i buryo bakabasha kubashyira ahantu runaka bakajya mu kato kuko ashobora kuza A casa aí, Zani. Nima na orelha. ufite umuntu wavuye uganda cyangwa se waciye muri izo nzira muri poting cyangwa se muvuge mubwira ubuyobozi kugira ngo abashe gushyirwa mu kato abashe gushyirwa mu hantu ha wenyine kugira ngo atabasha ku kuba yazana iyi virusi kuko yakwangiza umuryango wawe no mu muryango wawe ayizanye yakwangiza nawe bwawe ashobora kuyigutera cyangwa se akayikwanduza niyo mpamvu dukwiye gufatanya n'ubuyobozi mu gufata izi ngamba zashyizweho mu gihugu cya kenya rero naho ku munsi w'ejo umuntu umwe yishwe n'iyi virusi ya kovide cumi n'icyenda ariko hari n'umuntu umwe wamaze gukira urumva ko hari icyizere ko no muri afurika abantu batangiye gukira natwe mu rwanda minisitiri w'ubuzima avuga ko umuntu wa mbere wayirwaye n'umufasha we nk'uko nawe babwiye kuri ubu bameze neza bashobora no kuzasezererwa mu gihe runaka noneho rero reka turebe ibijyanye muri rusange no kuba uko byifashe ku isi ahantu hatandukanye duhere mu gihugu cy'ubutaliyani mu gihugu cy'ubutaliyani nicyo gihugu cyambere gifite abantu benshi bamaze gupfa bishwe n'iyi kovid cumi n'icyenda noneho dore ko harimo n'abaganga abaganga mu gihugu cy'ubutaliyani bagera kuri mirongo itatu na barindwi bamaze gupfa bishwe na covid cumi nicyenda mu gihe abaganga ibihumbi bitandatu bamaze kwandura urumva ko abantu bakora mu nzego z'ubuzima namwe iki ni cyo gihe kugira ngo namwe mwirinde nubwo muri kuvura abantu muri guhura n'abantu benshi birumvikana abari aba abari guhura n'aba barwayi aho muri wenda kanyinya niho twumvise bari kwakira aba bantu abari guhura n'aba bantu mugomba kwirinda ndetse no kwa muganga muri rusange nubwo waba utari aho bari kuvurira aba barwayi ukaba uri kwa muganga ugomba kwirinda kugira ngo iki cyorezo kitakugeraho kuko umubare munini muri abantu bamaze kwandura mu gihugu cy'ubutariyanye mu bitandatu bamaze kwandura ni abaganga ni abakora muri serivisi z'ubuzima niyo mpamvu rero tubwire dusabe abakora muri serivisi z'ubuzima bari gusaba abaturage kwirinda no kugira gute ariko namwe uyu ni uwo mwanya wanyu ni mwirinde kugira ngo iki cyorezo kireke gukwirakwira dore ko mu butariyani hamaze gupfa abaganga mirongo itatu na barindwi muri leta zunze ubumwe za Amerika. ndizera ko abantu mudukurikiye muri kugenda mubibona ku mashusho yanyu muri leta zunze ubumwe za amerika ndetse n'ahandi hatandukanye ibi bintu biri kugenda bifata indi ntera biri kugenda bizamuka leta zunze ubumwe za amerika bageze mu bihumbi mirongo inani na bitanu n'abandi barengaho Namaze kwa andura, virus, yumonsi, amaze kwandura iyi virusi aho kuri uyu munsi yamaze kugaragara abagera ku ijana na mirongo irindwi na baindwi bumva amasaha ashize ni makeya ariko abamaze kwandura ku naagez kuinioiibndi leta znzumwe zaamerika nayo yatangiye gufata ingamba zitandukanye nubwo trump cyangwa se perezida w'iki gihugu avuga ko rwose akazi kagiye gukomeza byoroshye kwirinda uri mu kazi ariko ate turi kwirinda niyo mpamvu kwirindaopamwaa uri mu kazi aho waarihose ugomba kwirinda kugira ngo iki cyorezo. kitabasha kidkwirakwira cyangwa se kitagera ahantu henshi hatandukanye. Eka turebe ku isi muri rusange, uko byifashe.

mirongo itatu na bitandatu magana atandatu na cumi na barindwi noneho abamaze gupfa ni abantu bibiri makumyabiri na bine n'ijana na cumi na bane bamaze gupfa ubwo nateguraga mu kanya gatoya n'ubu ngubu hamaze kwiyongeraho abantu bane bamaze gupfa noneho abamaze gukira bakaba ari ibihumbi ijana na makumyabiri na bine magana ane n'umunani mu gihe ngewe ubwo nateguraga ba ibihumbi ijana makumyabiri na bine magana atatu na mirongo icyenda na batanu ni ukuvuga ko uko imibare y'abapfa igenda yiyongera ni nako imibare y'abantu bakira igenda yiyongera ndetse n'imibare y'abantu bamaze kwandura nayo ikagenda yiyongera Tujye kurebera hamwe rero muri rusange uburyo iyi virusi ikwirakwira iyi virusi birakwirakwira cyane urebye dufite abantu nkuko nawe basobanuriwe ubushize reka twongere tubigarukeho ko hari abantu bansabye ko twongera kurebera hamwe uburyo iyi virusi ikwirakwira cyane kuko hari abantu bakiri kubikerenza ugasaba abandi bari ku muhanda bakiri kujya ku mihanda abandi bari kuva mu ngo zabo iyi virusi ntabwo ari gukinishwa niyo mpamvu tujya kubisubiramo dufite umuntu a dufite na b dufite na c dufite na d a ni umuntu urwaye iyi kovide cumi n'icyenda uyu muntu ufite a urwaye kovide cumi n'icyenda ubu ngubu nyine mubona uri mu mutuku muri rusange ahuye n'umuntu b umuntu b ni umuntu bari buhurire wenda muri resitora bari buhurire mu masoko umuntu b bashobora guhurira ku kibuga cy'indege umuntu b bashobora guhurira aho bategera imodoka umuntu b bashobora guhurira muri salo de kwa fire mu gihe uyu muntu a yahuye na b b kubera ko ntago azi a hari aho bahuriye ntabwo amuzi ntago baziranye yamuteye iyi virusi uyu muntu b naramuka amenye ntagaze igihe amenya ko yarwaye iyi korona vayirasi azakomeza ubuzima busanzwe noneho be atangire yanduze n'abandi mu gihe a nahura n'umuntu se umuntu se nta wundi wenda wo mu muryango we nta muntu bakorana nta muntu bigana nta muntu baziranye a nahura na se se akamenya ko a arwaye azishyira mu kato mu gihe be wawundi bahuriye ahantu bataziranye we ntazigira amenya ko yahuye n'umuntu wanduye korona virusi ngo yishyire mu kato ahubwo nawe azakomeza ubuzima bwe busanzwe noneho nakomeza ubuzima bwe busanzwe usange yanduje wa wundi noneho witwa de wa wundi de mu gihe b azaba yatangiye kugaragaza ibimenyetso ntago azamenya ko yahuye na wa wundi witwa de usange a usange e, b na d batangiye gukwirakwiza cya corezo kigeze ku bantu benshi usange niho umubara ugenda wiyongera mu kwisi muri rusange kwisi abantu twamaze kumenya ko bamaze kurenga tamaze kumenyakoamaz kugira ngo rero iki cyorezo gicike burundu twarabibonye ko icyo dukwiye gukora kubahiriza amabwiriza yashyizweho ashyizweh 'inzego sinzwtsukaraba intokiaa intoki kenshi gashoboka cyane tukirinda kuramukanya tukirinda guhurira ahantu hari abantu ndetse inzego zashyizeho amabwiriza atandukanye kureka kujya ku kazi ndetse no kwirinda siporo udore ko ku munsi wejo siporo bayibujije kujya mu muhanda rwose nio ushaka gukora siporo yikorere mu rugo cyangwa se ushaka ukundi kuntu ubigenza twubahirize amabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe ubundi kovide ntaho tuzigera duhurira nayo reka mbashimire mwese twabanye muri iki kiganiro anti coronavirasi campn n iradukunda mukomeze no mugire ibihe byiza mwirinda iyi virusi mwubahiriza amabwiriza yashyizweho n'inzego z'ibishinzwe